ndamwandikira aranyandikira ngo ndi gushaka ukuntu mbyohereza hashize nk'amasaha 2 ubwo n'akazi nakaretse ndi kuvuga nta nubwo nkiri ku rwego cyane ko amafaranga araboneka ku buriri ndi kuri chat ndi gusesengura icyongera barantuburiye urabona gutya nari baraguturiye cyangwa bari bagiye kutuburira uyu urebye banarantuburiye kubera ko nyuma mvuga ko bantuburiye tubwire rero hari nko wari muri 2000 ubwo ni hashize imyaka 3 ubwo ni 2000 mwe mwibuka vuba mu nyibo 2020 hafi 2019 nose bagutuburiye muri covid ni muri covid covid yanyuma ikirangira ubwo ni 2020 noneho tubwire byakugendekeye bite so byitwemo gute tubwire yewe nari umuntu ukunda gukoresha imbuga nkoranyambaga Facebook WhatsApp n'ibindi aho n'umunsi umwe nari ndi kuri Facebook nk'ibisanzwe kuri abantu banyandikiye bagite mbambonye umuntu aranyandikira arambaza eske muze bite ariko none ni cyana nyine kizungu ni cyana kiraho nyine cyane kizungu ndavuga ewa umuntu bimeze bite ndamwandikira turaganira story bandende sasa yewe mu gihe runaka nabyuka urumva twari kuri Facebook ahita amereza nimero ya WhatsApp sawa noneho tukajya tuvugana kuri WhatsApp umunsi umwe nkajya mpora musura tuganira arambaza bite numva n'umuntu nyine unyitayeho nanjye ndavuga ni umwana turi muganira gukora ibiganiro kuri social media ubona mbese asa nk'uwampunze sawa noneho igihe kigeze umunsi umwe nsanga yanyandikiye arambwira ansobanurira nyine ibyo akora ariko asa n'umuntu ko ari kunkurikirana cyane hari ahandi hantu yaba nzi hari ariko natekereza ngasanga nta muntu tuziranye uba hanze naye yagukurikirana gasa nk'umushoramari ushaka kuguha akazi bya nyine we yajyaga mbaza bisanzwe ambaza se ukora iki bite nk'abafrende muhuriye ku rubuga ariko none ngo nashaka kubigira birebire sawa umunsi umwe aranyandikira ambwira ati ngewe nitashaka ndashaka ko ngewe nkora hari umushinga ngo nkoramo ngo ndi umudogiteri ariko yanyereka n'ibintu nkabona ni umudogiteri akanyuza amafoto yambaye ngo ni umudogiteri ngo ni doctor akanyuza amafoto yambaye ishati nziza urabona abadogiteri hari ukuntu hano ku mufuka w'ishati aya mataburiya y'umweru y'amadogiteri wambaye ishati itagira umufuka oya izi shati ubundi izi shati ishati naranze gushiraho umufuka ngo barabatubuzi ba Kampala batazankuramo nyine ari igitangaza shati nayo kuye Kampala ma urabona gutya kumuko gushaka umufuka w'ishati abahandi iyo nka dogiteri cyangwa uri umuntu ukomeye haba handitse amazina we yajyaga fotora kanyereka ishati taburiya nyine taburiya yanditse ngo dogitanga ibiki aho ukabona no umuntu ukomeye ariko yanari mwiza by the way hanyuma biza kugenda bite yanari mwiza kabisa hanyuma turaganira yari umutipe w'umuzungu yari umusista w'umuzungu arambwira no iwabo mbwira ko ari muri Philippines afite umushinga hagarariye akaba n'umudogiteri abaga mu bintu by'utubumba mpuri n'ibintu by'amagufa nyine so turakomeza turaganira sawa umunsi umwe bukeye aranyandikira arambwira ariko akaba yarigeze kumbwira ko hari imishinga bakorana ifasha abantu b'abakene aribyo byatumye nanjye mwibwira njyewe wese mubwira birafasha byose arambwira njyewe ndi narakuze ubwo icyo gihe mwaganiraga ibyo ngibyo wari uri hehe wari mu gihugu wari hanze y'igihugu nari ndi mukaza nari ngewe chef w'abakozi babayede akazi burakaretse nari ndi timuri nari nka timuri daniko nabivuga akazi nari nakaretse urumva timuri nari nshinzwe production ku kazi ariko urukumva nari muri komite ariko ngewe nahise nsaba uruhushya ngo nabaga ndi mu rugo nyine kwanika ni kumva ko nakiza ubwo buretse akazi rero ngo abonye ntuza ngo bashoramari muri Philippines oya ubirebye ngewe anyohereje yambwiye ko ari ibikoresho ashaka kumpa ariko ambwira ko imbere yaho gato yari yambwiye ko hari umushinga kuriye abamo
abantu nyiriye amfotora delegation y'abasaza benshi bona bakize kabisa atura bose nimbo dukorana ibiki mbona ni uyu muntu n'umuntu ukomeye biri serious sasa arambira ngo hari ibintu ashaka kunyoherereza uwo munsi ndebuka nibwo nasebye ku kazi bwawe ubu si iby'akazi rero hari ikintu kibaho usiba akazi ngo ubonye ngo amafaranga yabonetse amafaranga ngo yabonetse asiba akazi turandikirana anyureza amafoto anyureza mashine iPhone anyureza kamera n'ibindi amasaha ya zahabu ndavuga ibingibi binarampagije nta nuko bikiri ngombwa ko njya kukazi izi za smart watch nyine ugira gutyo ikahita yakaze zose ari yakwakije sasa nk'umuntu w'umushoramari nawe utubwa amafaranga arabonetse cyane ariko mu bintu byose buri umuntu agira inshuti yizera cyane ari mfite inshuti y'umuhungu mugiye kungana arimuganiriza arambwira ati ewana wowe ufatiraho ibi nibyo birimo amafaranga menshi akazi nta nubwo binari ngombwa urumva bikora gutyo turandikirana noneho umunsi umwe arambwira ngo ibintu ndashaka ngo hari ibintu ngo bampa n'ubwo yari yambwiye ko hari ibintu bamuhaye mu muryango abamo ariko we ntabwo anyereka ko atabishaka ahubwo aravuga kubera ko nagize amahirwe nkamenyana nawe ukaba uri umukene ukaba warambwije kuba utampishe ngiye ibintu nashaka kubikwihera kubinyuza mu muhanda murakoze gudu nayisi ibiki numva ni sawa nanjye ndavuga nta nubwo bikiri ngombwa ntegereje ibintu bivuye hanze ariko ntimunseke nawe yababa nakubwiye ukuntu ngiye ninjiye mu modoka base bikugendekera bite arambwira nyenye mu nama mu Bwongereza muri wa muryango wacu ko yarambwiye ko sakoramo muri wa muryango nakubwiye umuryango ubwo si bimwe by'aba missionary ni ibintu nk'ibi nambwiye gutyo aravuga ariko ngiye ibintu byawe mbihaye indege irabyohereza muri Maroc hari umunani Masera bano bihaye imana aba Masera ambwira n'izina rye aravuga ati akubwira ngo ni umumasera hari umumasera uri bubifate noneho akabinyohereza ibintu biri kunyura mu nzira z'Imana numva ni bwa kofre nawe utangira kubyizera so noneho arabinyoherereza Masera mbona aranyandikiye arambwira hari ubutumwa bwawe bakoherereje uwo mumasera babinyujijeho none ninde wabikoherereje arambwira ngo bamusobanurira ayo mazina nsanga niwe arambwira ngo ntimuziranye nsanga turaziranye ndavuga bya bintu nibyo bivuye he bivuye muri Philippines bigeze muri Maroc byageze muri Afrika ahubwo mukana ariko none nawe ukinakize urumva ngiye nta kindi kintu nari ndi gikora nabaga ndyamye ndi kwandika nkamaze nafata buruye neza nkandukura icyongereza mbona nyine kitari bunsebye urumva nabaza n'abandi ese kumva ibyo ngibyo mwabikoraga uryamye ako se ni gute wawize ko amafaranga abonetse ubona ibyo bya iPhone n'izahabu iyo kamera ni nk'inshuro sha nta na studio mu Rwanda yawe mutipera kamera yonyine nkavuga niba yaba ari yohereje kamera yohereza na phone n'amasaha nyine yohereza ama laptop yohereza iPhone isaha za zahabu ibintu nk'ibyo ariko iyo kamera uburyo wayirebagamo tugereranyiriza mu studio zo mu Rwanda oya nuko wenda ntazi ngo ko sindajya muri studio Kamembo ariko nyine uburyo wayibonyemo ko mbizi n'ukuntu mbireba n'amashusho n'ukuntu nari ndi kuyibona ese ubwo aho uri wumva gomeze ute uri mubona ibyo bintu bashaka koherereza wiyumva gute ngiye numva ko kwanza urwego rwanjye rwahindutse natangiraga kubibara ko byibuze kamera yo nindamuka nyigurishije ni muri miliyoni 30 40 kandi ibintu nk'ibifite ndiko ndakorera 5 3 kikabonye imari zigiye hanze y'igihugu sasa uwo mukecuru aza gufata amafoto ari ku kibuga cy'indege arabifotonetse turaturaporo turiya nyine hano mwagiye cyane mushobora kuba mutuzi turaba tuba butumwa twaba ku bibuga by'indege batwaramo imizigo narugereranya
runini kabisa. ubwo yakweretse ari ku kibuga cy'indege agiye ibyo bintu abifite abifite asunitse ari n'umubikira mbona nawe uti byaje bati imari zaje kandi mbona n'ikibuga cy'indege ni cyo muri Maroki. Ibi bintu nuko umuntu Imana imwibuka nta kundi nawe uti Imana iranyibutse ngo umushonje arotajya turavugana rero sasa turavugana barambwiye atari ko kuba ibintu bari kwanga ko mbyohereza ngo kireka ari amafaranga niho abyoza kuri West Union. Nyine West Union ngira ngo murayizi na uburyo none birasaba kugira ngo tubyohereze ku kintu kimeze cya company ari nko muri kabize mbese ni nk'ibintu byo muri company ubwo niba byari biranyura muri mashirwa byo nta company ubundi yagomba kuzana ziriya ndege zitwara n'imizigo sasa arambwira atari ko birasaba ngo umpe nimero ntumva kamemu nubwo nari navuye mu kazi numvishe ko company igeze ute kabonetse itamamagara boss ndabagira ngo buratahuka nubango wahise uhamagara boss wawe bakimura kumva ko harimo agafaranga icyambere nubwo ndwaye ariko hari ibintu bashaka kunyoherereza numva nari navutse akazi baretse akazi numvishe company ikenewe wumbi bakubwiye ko bigiye kuza ubwira boss wawe mamagara boss namubwira boss arambaza umeze ute nubwira ndikoroherwa ariko hari ibintu bagiye kunyohereza bivuye hanze kandi ngo bigomba kunyura kuri company nta kuntu babyohereza kuko ngo atari amafaranga ntago bashyira kuri West Union ahubwo agomba kunyura hehe kuri company boss ahita bitekereza nk'umuntu wize umuntu ukomeye imari zigiye kunyura muri company arambwira ngo ariko mwese ngo abo bantu murazira kasi nabwira ngo nubwo twahuriye ubona ugira umwite no muntu wo mu family nyine uraho ni basanzwe banyohereza utuntu none se nibikagiye kohereza nabwira ni udukoresho tw'ikoranabuhanga mashine n'ibiti n'utuntu n'agakarito karimo utwo tuntu twanywa abahe nimero yanjye sawa nohereza nimero yanjye ubwo ni namaze gukonfirma ndi kubata Imana urakoze ngiye kumva mu bukene kumva ibintu bivuye hakugiyo bikaize muri Afrika ntanzira nimero za boss kampani yabonetse kandi none yambwira ko uwo mu sister wamwerereje yagiye mu Bwongereza ariko amusigiye n'amafaranga yatike nta kintu bari bumbaze tubirarangiye gusinzira kujya ntago nari nkijya wari ukigenda ngaba tipe mwirero ubuzima burahindutse buriya naraga ndi gupanga imirwi ndi gutekereza icyo amafaranga nzakoresha tangira kwibona nani komeye mfite studio nkavuga se ibi bikore kuko urumva nari mfite machine nari mfite phone igezweho nari mfite isaha mfite kamera uruti zine nabona kana studio Nike mutipe yakanje kujyanya na bari production ubwo se hajya kandi ikindi ngewe ntabwo natekereza ko hari umuntu w'umuzungu washaka kunshaka ibiceri urabona abazungu nabonaga bitabaho ngiye ku bwanjye numvaga ko umuzungu wese ari umuntu ufite iki amafaranga wakoze sasa rero nukuvuga ngo muri make wumva ko umuzungu wese ahava akagera aba afite amafaranga numvaga ngewe nareba n'ukuntu asa rero n'ukuntu ari doctor yanyoreje ibintu byose namvaga ntabwo yari kumbeshya numva natekereza ko umuntu yajya kwifotoza yambaye taburiya yanditseho ko ari umudogiteri ubaga ibintu by'amagufa kandi yakoreza amafoto ariko akanyereza ari kubaga abantu nanjye nakwanariza bati ntabwo bishoboka uwo mukecuru ko yari umukecuru ariko ubona nyine umeze neza umumasera wihaye imana utarakubiswe mbese niko ariko uko mbivuga aranyoreje message kundi urumva ya nimero wari wahereje ya boss network ikintu cyitwa megabyte nicyo kintu cya mbere wari ufite napana mu nzu urabanza ugura megabyte zihaye uko kuryaho ntanzara nari nkigira urumva ibintu yarakize kare arakize mu mutwe umva mani ni munseke ibi bintu erego ibintu nawe byababaho urumva ese ngewe megabyte naragikemuye ngishyira ku ruhande kurya byo none se byaraje byakugezeho yarakitubwira umuntu yohereje nimero yawe
yaranyandikiye arambwira ngo biri kuzamo akabazo ngo ariko ngo ndi gukomeza kugerageza mvuga uti murakubuza bitakubije mu tubazo byari bigiye kungeraho mani baba ndase ariko ibintu bigeze muri Maroc byari byaje hano muri Afurika muri Maroc ni muri Afurika kumva kuva muri Maroc kugera mu Rwanda se burari imisi nyine tubwire bigeze muri Maroc byagenze bite byaraje yanyeretse ko ari kujya ku ma office ikibuga cy'indege arangije uruko umureba arasa kamera zose ziri kumufata hagiye hose ifoto umva nyine ibintu byari ibintu nyine ambwira agahita nyerekana ibimenyetso ewana byumvikana ubwo ashize iminota mike baramamagara ambwira ngo none amafaranga bampaye nsigiye ko ari kuba make abandi gushyiraho nayanjye muzungu agiye mu Bwongereza yamusigiye ngo ari kuba make ngo reka ngo ashyireho ngo aye ngo barango bafite uko barabihuza ndavuga nta kibazo ubwo ari kwemera nawe ukora kuko njyewe natekereza ko numva mbere kuvuga ngo nyohereza kabona ntago abikoze ubona bidashoboka ngo reka nkore ku yanjye turabihuza nyine nk'umuntu turabihuza nyine nk'abantu bavuga ko murakoze nahise ubwo ngira ndi gushima ndi kumva ibyishimo byandinze narize nibwo atari ko Imana itabarira igihe kabisa sasa hashize nk'iminota muri 25 afite 30 arampamagara arambwira ngo nashize amafaranga ariko nanjye amafaranga aranshiranye kumva akivugije iryo jambo mani nahise nkonje ukonja biterera amaraso atangiye kumbwira ko amafaranga ashize kweli ibintu byajyaga muri none ngo none ngo urabona ngo amafaranga ngo nanjye ngo aranshiranye ngo ariko ngo hari agaserivisi gato ngo wakora sinataye akazi sinzahembwa mu bana kijya kuvuga ngo niba agiye kumbwira ngo amafaranga kweri utegereje TS zigiye kuza ngo gatoya ngo ugomba gukora ngo hari kubura ngo $25 madolari ngo $75 ubwo ni nk'ibihumbi 120 nta by'amanyarwanda ngo kuvuga ngo n'udufaranga duke ngo wareba ukuntu ngo twohereza ngo transport kuza akimara kukubwira ngo kohereza amafaranga byitwaye mu bute ye nakubise telefone hasi kuburire manza natekereza kuko numvaga atari ibintu ese ibyo byose byabaga uryamye byose byakubayeho izo mushinga zose wazipanze uryamye akimara kumva umushinga w'umuzungu yahise ashira akaguru ku kazi ntabwo nava muri dushe ngiye koga kuko byabaye icyumweru cyose cyararangiye nava muri dushe ngiye koga megabyte ni narabikemuye ari ukugura kuri mobile money sasa ngiye gucyo maze nabitekereza nabi namuntu uko nta mafaranga afite sinakubwiye ko ndi umukene se nubwo waba uri umukene ko tukorera igihumbi cyangwa ukorera ngahe wabona ibintu bimeze gutya ukabura $120 ntiwane yaguza na boss akayaguha ndeba ukuntu ndabwira boss ngo bya bintu ngo bari kunsaba ngo ukuntu mbigenza nanjye numva ko ari umutekamutwe mpita mbyumva ko ari umutekamutwe mpita nkonje ngo birarangiye ubwo umaze kumva gusabye amafaranga yimeze gutyo wabyitwaye mu ute wumvise warayohereje cyangwa amafaranga yo ntabwo nagomba kuyohereza nahise mfata isomo ko nyine hari ukuntu mu urubyiruko cyane cyane abantu bakiri bato urumva niko nabivuga wumva ushaka iby'ubusa utavunikiye ukumva ko umuntu ari bukohereze nyine njye nahise numva ushaka kubona ibintu ntakoreye urumva nyine nafashe isomo amafaranga ndayabuze akazi warakaretse hari umutipe nawe wari wanyinzeho kukazi ngo nsamba iPhone nawe turarira nyine mufatanya akababaro Twana nsubira kukwigisha boss nyine nsubira ku kazi gasanzwe ukaza abantu benshi bazi ko ngewe yewana nakize kukubona bijya mbiyemera nkabati ngewe mana ari diru ndi munsi amafaranga ntago nshaka kujya hanyuma wabonye ukagarutseho ebana umva nyine nawe kigaruka ku kazi none diru bimeze bite
aya mafaranga ko nyine nawe ko ngiye kwikorera imishinga yanjye n'akazi bibaye ngombwa nakareka ngo nateganyaga ko nyine nzabona intuzo urabona akorana n'abantu benshi bagakorera amafaranga menshi bitari make cyane ariko atanari menshi. Hanyuma se boss wari bamaze kubwira ko datanga nimero ibikoresho bigiye PS zigiye kuza byagenze bite? Bose yaragitegereje uzamba ariko zigera mu Rwanda. Ubu niba gitegereje nacecetse ubwo nacecetse byagenze bite boss? Boss we ntabwo yongeye no kumpamagara umva nagarutse ku kazi ndamubwira ko norohewe ko narabeshye ko narwaye kugira norohewe hangisha arambaza se none za mari zawe n'umabwo nibaza kohereza uzambwira ntago maruka gukominikana nabo kandi tuvuye kuvugana nyine nihagararaho tu nk'umugabo ariko fata isomo uyu munsi nubwo ninjye mu rugo wenda njye ubashije kubibabwira ariko wenda namwe byababaye byabashobora kuba byarababaye aya abantu baravuga gushira comment hasi batubwire niba hari uwigeze ugura ikibazo nk'iki baraza kutubwira hasi batwandikire hasi. Hanyuma se nyuma y'ibyo ngibyo ubwo inama wagira abantu bizerera mu mafaranga y'abandi cyase bumva ko bahabwa impano runaka wabagiriye inama? Nakoze cyane inama nagira abantu nk'abo buriya iyo ushaka gukomera umuntu wavuze ngo iyo ushaka gukomera ukora ibikomeye igihe cyose wumva ko udashaka gukoresha imbaraga zawe ngo ushaka ibintu uboneye ubuntu n'ubundi uzamera nkanjye nimbabwiye haruguru nyine uzatera ikirenge mu cyanjye se narungutse narahombye naretse akazi ukwezi kwararanye ntibari kumpemba ntakoze cyakora wenda amahirwe nagize nuko bongeye kunsubiza mu kazi ariko tekereza ko hari n'abantu benshi bajya mu ibyo bakanahomba akazi sawa sawa wenda namwe hari n'abandi munsi ariko siko ingaruka ibyo ari byose ziza ari mbi ntabwo ziza ari positive effect ari negative. So rero ngewe nagize amahirwe bigenda gutyo ariko nanjye natakaje igihe nakabaye ndi kwinjiza ndi gukora ndi kujute ahubwo mfata igihe ndi gushaka ibyo ntavunikiye igihembo kirangira